God have mercy upon us. God have mercy upon us. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Louisa. Eh, ye baba we, fiyete fiyete, mambo vipi? Sawa. Amakuru y'iminsi? Eh, kabisa. God Gira uti have mercy upon us. Ubu ngubu nkubonye nari ngukeneye rwose, haba kuva ku birenge byawe ukazamuka neza umubiri wose ukagera ku musatsi, numvaga ngushaka rwose pe. Nshaka ngo bigende ute? Buriya rero fiyete, buriya nubwo ntabyo nari narakubwiye, buriya ngenda njya nkubona muri karitsiye wigenda nanjye nitambukira nkumva naragukunze, ntinda kubikubwira ariko naragukunze pe, njye naragukunze. Wowe unkunda? Mhm. Wowe unkunda? None se do, hera ku birenge byanjye. Aho si ubwo nahareba iki? Uzamuke urebe ipantaro nambaye n'ishati nambaye, ibi byose ni amafaranga. Ahubwo wowe kamwe. Wowe ugomba kumfata neza. Reba ku birenge byanjye urebe ko wahuye n'ibyawe. Wapi, ibyo bireke. Ubwo Wana izo nkweto wazirikishije by'imboni zuri kunyerera. Wowe icya mbere ni uko ngukunda, nta kindi. Ukunda njye? Ntabwo nkukunda rero. Tugende ahubwo. Njyana he nawe? Tugende ngutemo. Njye njyana he nawe? Ubiciye amazi se? Ntayabica. Sawa sawa. Wowe unshoreye. Ntureba? Njyana Ntureba? nawe. Ntureba? Ngiye, ndagiye. Dore genda wowe. Ndagiye ariko reka mbanze nkubwire. Ugihagaze aha. Ndagiye ariko reka mbanze nkubwire, ubundi iva muri telefone mbanze nkubwire. Telefone se warayinguriye? Ntureba? Birakureba. Ndagiye ariko ziriya nyana z'imbwa zose njya mbona ziguturetse hariya hepfo iriya. Bihe? Ziriya nyana z'imbwa. Birakureba Uretse se? tuzabonana. Inyana y'imbwa ni wowe. Reka ngende, ntarebe tuzabonana sha. Rero buriya ni ukuvuga ngo ibintu by'urukundo burya biba ari ibintu byiza cyane, ariko biba byiza iyo muri babiri mukundana kandi mwese urukundo ruri urwa nyarwo, nta n'umwe uri kubeshya undi, nta n'umwe urimo uragira uca hirya no hino. Ariko buriya urebye njyewe nawe kuba dukundana hari igisebo cyaba kirimo? Oya. Buriya ni ukuvuga ngo rero buriya njye maze rwose ebana kukwiyumva mu mutima, kuko abakobwa bamwe na bamwe buriya ntaho bareba, nsigaye numva ari wowe gusa. Nanjye ndagukunda. Yego. Louisa. Bizaba bibe byiza cyane, kuko bitewe n'uko buriya hari ukuntu twese mu mutima buriya birimo birakururana, bikonegitana, bigasa naho biba kimwe. Ariko ni ukuvuga ngo genda gukunda byuzuye kandi umutima utuje, buriya uhora muri njyewe, wari ubizi? Bimenye rero guhera ubu ngubu utazigera ujya hirya no hino uvuga ngo nta musore unkunda, ni njyewe ugukunda, ni njye umwe. Njye umwe gusa. Buriya ni ukuvuga ngo mu buzima hari igihe tugenda buhinduka buhinduka, ariko buriya noneho ubwo wageze mu mutima wanjye. Gusa ikintu cya mbere mbanza kuvuga, ujye wanga ibintu byo kuryarya umuntu. Mbona abakobwa bamwe bahehe bano cyane cyane noneho bo mu mujyi, abafite abakobwa, abahungu, aba bari kumwe, ejo ari kumwe n'uyu, ejo ari kumwe n'uriya, ejo bundi n'uriya, ugasanga nta mutima umwe afite. Ibaze noneho rero kuba ari nka ntacyo wegere nkanjye, ubaye warankunze waranyimariyemo, wamara kunyimariramo ejo ugasanga ndi kumwe n'abari, ejo bundi na bariya, uwo turi kumwe uyu munsi si we turi kumwe ejo, ukabimenya, urumva waba wishimye muri wowe? I don't want peace. I want problems always. Numbonera sha, numbonera ino nyana y'imbwa ngo yirantiritira umugore, ariko sawa sawa.